Ni ukumushakira umuntu mu bantu be bamuneka, bamugambanira, uriya Silverman. Getting paid None ubu dutangiye kumukorera, tugiye gukorana n'ikihebe Ben. is better than getting murdered. Jeannette, aho kugira ngo ukibanyi uri mu bantu be ba hafi umuraburiza, amuteza polisi n'abandi. You didn't like hearing that. Ahari ntabwo ushaka kumva ibyo You're not bintu. doing the job I hired you for, or the part where you're Nese akazi njye naguhaye, ahubwo wakarangije ko kunshakira uwo nagusabye, Flint, ngo munshakire? working for Silvermane. Nta nubwo byanshimisha kuba uri gukora kuba yahageze. It's about Ni your umugore wande wa Dison. husband's last job. Ndagira ngo tuganire ku kazi kanyu umugabo wawe aheruka gukora mbere y'uko apfa, kandi sindi buvuge amagambo menshi. Specifically, who hired him? Cyane cyane umbwira uwari wa ba Silverman, nabo baraye hano irondo bacunze Ben Reilly kasohoka muri ofisi, nubwo bamumvanye hari undi muntu ngiye kwica muri mwe. Sasu, ninde wundi mugabo arashe? Ninde wundi arashe? Ni umuhanzikazi, ni Ben Reilly, ni uriya mupfakazi wa Dison. Bimeze biti? Spider Noir niko bakise. Ni miniseries ifite episode 8, zose wazibaza umudije ukwegereye. Atazifite, uwo mudije nyine yaba atariye.